Kugeza kuri izi saha mu basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda baba babayeho bute, bari mu buzima bw'ubusharire cyangwa se bari gutabagwa? Abaturage bakomeje kugenda bagaragaza ko batabarwa cyane na M23. Abarwanyi ba M23 bafite imbaraga, bafite ubwitange, bafite kwerekana imbaraga zidasanzwe, bari gutabara. Nicyo kintu nakubwira. Ubu rero nta washidikanya ko kuba ari kubona uburenganzira busesuye. Icyo cyo ni cyo, kuko abarwanyi ba M23 bakomeza kugaragaza ko rwose babona uburenganzira kandi babukesha ingabo za M23. Abo n'abaturage bakomeza kugenda babitangaza, ndetse bakomeza kugenda bavuga ko biteguye gukora iyo bwabaga, biteguye gutanga imbaraga zabo kugira ngo bagaragaze ko bishimiwe. Kandi mu by'ukuri nibyo binagaragara ku ruhande rw'abarwanyi ba M23. Bakomeza bagaragaza ko nta kibazo na kimwe bafite, biteguye gutanga imbaraga zabo. Yego, urakoze cyane. Bakomeje kugenda bitegura, ndetse kugeza kuri iri saha aho biri kugenda bivugwa ko M23 igiye guca agasuzuguro. Ibi bintu wewe uri kubyumva ute? Ibyo byo ni ngombwa. Abarwanyi ba M23 biteguye guca agasuzuguro kandi bakomeje kubikora nyuma y'ibikorwa remezo bagiye bakora byo kubaka imihanda yari yarasenyutse. Ibi ngibi rero bituma abarwanyi ba M23 badaca abantu intege, ahubwo bakomeza kuyishyigikira ari benshi, kubera ko baba babona ko n'ubundi ifite umuhate n'ubushake mu kwigarura ibice bitandukanye. Akeneye kimwe kitatuma M23 yongera kwigarura abaturage, bwana munyamakuru. Yego, tukimara kuvuga ibyo bintu nuko tugiye guhita tunyarukira hafi y'imipaka. Hafi y'imipaka haravugwa iki? Hari gutangazwa iki? Hari kuvuga umutekano ukaze cyane ku mpande zombi, kuko ubu ngubu haragenda havugwa ko u Rwanda rufite abasirikare benshi ku mupaka, ndetse na Kongo ifite abasirikare benshi ku mupaka. Rero umutekano ku mpande zombi warakajijwe, kubera ko biba bizwi neza ko udakajijwe hari byinshi bishobora kuba byakwangirika. Hari benshi bashobora no guhura n'ibibazo bikomeye cyane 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 igihugu cy'u Rwanda kidacungiye hafi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hari abantu batifuza ko u Rwanda rwatera imbere, niyo mpamvu ubona bamwe na bamwe bavuga ko nta kintu na kimwe batakora. Ese dushyize mu nyurabwenge, mubona igisirikare cya Kongo cyashobora cy'u Rwanda? Ibyo ni byo cyane. Igisirikare cya Kongo cyashobora cy'u Rwanda? Oya, u Rwanda nirwo rwashobora Kongo, kuko Kongo n'abasirikare bari aho ngaho bawaye waye. Ese ubundi kuki Perezida Tshisekedi yanze inzira y'ibiganiro hagati y'umutwe wa M ndetse n'igisirikare cya FARDC? Impamvu yaba ari iyihe? Impamvu ni uko Perezida wa Kongo ubwe afite ikibazo muri we, kuko adafite ikibazo yakaba yaremeye ibiganiro, ariko nuko nawe ubwe azi ko nta kintu na kimwe afite muri rusange, bwana munyamakuru. Yego, ni ibintu bikomeje kugenda biba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba. Mu makuru ari kugenda asohoka hirya no hino ni uko ngo igihugu cya Kongo cyaba kimaze kuzana ingeso zikomeye cyane, aho wazengunuka mu bihugu byose bimwe na bimwe bitandukanye ukaba utaburamo impunzi z'abanyekongo. Ibi bintu wewe byaba biguye irihe somo kuri Perezida Tshisekedi? Perezida Tshisekedi ni umwe mu bantu bakwiye guhanwa by'intangarugero, bwana munyamakuru. Wenda abantu bashobora kubyumva bakavuga ko wenda atari byo, ariko rwose ni ukuri. Biranagaragara ko rwose Perezida Tshisekedi ari umwe mu bantu bagaragaza urwango, nk'uko bigenda binavugwa na bimwe mu bitangazamakuru bitandukanye. Yego, reka tubashe kubabwira ko rero tugiye kugana hafi yo ku musozo w'amakuru. Wadusomera inkuru zatangajwe uyu munsi? Inkuru zatangajwe n'uko abarwanyi b'uyu mutwe witwaje intwaro wa M23 biteguye guca agasuzuguro, ndetse bakaza gufata uduce dutandukanye twano ku butaka bwa Kongo. Ibyo benshi bavuga ko M23 yitegura guca agasuzuguro ko bamwe mu basirikare bakomeza kugenda bagaragaza urwango. Ubu ngubu hari amakuru avuga ko abarwanyi ba M23 bakomeje kugaragaza imbaraga, muhate kwigarura bimwe mu bice bitandukanye byano ku butaka bwa Kongo. Ibyo byose ni byo abarwanyi
abarwanyi ba M23 bakomeje kwigarurira ndetse bakomeza kugaruza amafaranga abaturage bagiye bamburwa. Ibyo biganisha icyubahiro bamwe mu baturage bakomeye cyane hano ku butaka bwa Congo. Abo benshi bavuga bati perezida wa Congo Felix Antoine Tshisekedi ni umwe mu bantu bagomba kuba bahabwa isomo rya ruhago nk'uko benshi bagenda banabivuga bwana munyamakuru. Yego, ni ibintu bikomeje kugenda biba akasamutwe kugeza kuri izi saha abo itangazo risotse riganisha kuri aba bagabo tugiye kukubwira. Uyu mugabo bita Kayumba Nyamwasa ndetse n'umugabo bita Ndayishimiye Evariste ngo baba bakoze agesida, ibyo bintu nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Ibyo bintu ntabwo ari byo rwose bwana munyamakuru. None itangazo risohotse ndetse rinabyemeza ku kinyamakuru tutabashije kuba twagaragariza hano ko baba bahuye n'ibibazo mu mujyi wa Goma, bya kuki ushaka kubihakana? Icyo nkubwiye cyo ni uko njye mu rwose abantu nta kintu navuga, kubera ko abarwanyi b'uyu mutwe twaje intwaro wa M23 bakomeza kugaragaza ko biteguye guhangana, ndetse bikanavugwa inshuro nyinshi ko perezida wa Congo ari umwe mu bantu bakomeza kugenda bagaragaza ko ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane. Abarwanyi ba M23 bikaraga bimwe mu bitangazamakuru bitandukanye, byose bigaruka ku barwanyi ba M23 babashimira kuko bakoze ibikorwa byiza. Yego, urakoze cyane. Rero nimba ari akandi gatangazo mushaka kuba mwadusomera, umutekano uzakaboneke mu gihugu cye nta kindi bisaba usibye kuba yakwegera umutwe wa emu bakabasha kuba basobanura ndetse bakumvikana n'ibyo bibazo bagiye bagirana. M23 yariyo iri mu gihano, ikabasha kuba yava kwizima, ikabasha kuba yaramika intwaro hasi. Ariko bwana munyamakuru, njye ndibaza impamvu M23 ishobora guteza ikibazo Congo, ikumva ko ikibazo cyayo yagikemura iteye u Rwanda. Ibyo bintu hari abantu benshi bari kubyumvisha bakabura aho bahera babyumvisha, ko niba M23 ifitanye ibibazo na Congo, Congo ishingiraho ishaka gutera u Rwanda. Akenshi bakunda kugendera kuri uriya muntu, kuri bariya abantu basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, nibyo bagenderaho. Nibyo bagenderaho, bashaka no kugira ngo bavuge ko nimba bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'iki gihugu nacyo kikaba gisanzwe kivuga ururimi rw'Ikinyarwanda, nta cyatuma batavuga ngo barafashanya ngo ni bagenzi babo. Ni ibintu rero biba byabaye ikasamutwe cyangwa se akasamutwe, ndetse kugeza na n'izi saha bikaba biri kuvugwa ko uyu mugabo perezida Tshisekedi aramutse atitondewe afite kuzahanwa bimwe birenze uko yemera. Yego, ibyo ni ibintu binagaragara, ni ibintu buri muntu wese abona akabura amahitamo, kuko muri kano kanya birakomeza no kuba ibindi bindi nk'uko bigaragara ku bitangazamakuru bitandukanye. Amakuru yemeza ko perezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ari umwe mu bantu badashaka ko hagira ikintu kigaragara. Ese wowe ubibona gute? Icyo njyewe mbibonaho ni uko kugeza kuri izi saha ibyo babashije kuba bagerageza cyangwa se no kuvuga ni uko bari mu buyobe bukomeye cyane mw'abantu. Bari mu buyobe bukomeye cyane, yuko batari mu buyobe cyane bakagombye kuzagera ku byifuzo byabo, ariko ntibigeze babigeraho. Ibyo ni ibintu bigaragara, ni ibintu bigaragara amaso ya muntu, ni ibintu buri muntu wese yibaza. Kuki guverinoma ya Kongo ikomeza kwibasira abaturage, ndetse benshi bati guverinoma ya Kongo ishingira kuki ivuga ko izafata ibikorwa byayo igashaka guhungabanya umutekano w'Abanyarwanda, igashaka ko gukora iyo bwabaga kugira guhungabanya Abanyarwanda muri rusange. Ndetse abantu benshi bagaruka ku magambo perezida wa Kongo yatangaje na n'ubu yatangaje uyu munsi kuri tariki ya 7, avuga ko yitegura kugaba igitero kijyanye n'Abanyarwanda muri rusange. Ni ibikorwa bisa naho abantu benshi bibajije bakavuga bati ese ubutegetsi bwa Kongo mu by'ukuri ugendera ku kibu cy'ikemo ibibazo byaruko, kuko u Rwanda mu busobanuro bwatanze rwavuze
igihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo, ikibazo Kongo ifite cyagakwiye gukemurwa na Kongo ubwayo, ntabwo cyagakwiye gufatwa nk'ikibazo cy'abanyarwanda cyangwa se ngo bakigereke ku Rwanda, ahubwo bagakwiye kwicara ku ntebe imwe bagakemura ibibazo byabo badashatse kubigereka ku banyarwanda. Ni nyuma y'uko u Rwanda